bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, banyakubahwa mugize inteko ishinga amategeko imitwe yombi, banyarwanda banyarwandakazi, mwaramutse. Tumaze kwakira indahiro ya Ambasaderi Valentine Rugwabiza, wabaye umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB, akaba kandi n'umwe mu bagize guverinoma. Ibi twabigize kugira ngo imirimo y'iki kigo RDB irusheho gukomeza kugenda neza. Yari isanzwe imirimo ikorwa neza, ndetse niyo mpamvu RDB ifatanyije n'izindi nzego z'igihugu cyacu yashoboye kuba ku isonga mu gutuma igihugu cyacu kibona umwanya mu bice byinshi, wa mbere cyangwa umwanya mu ya mbere, bitari muri Afurika gusa ariko ari no ku isi yose. Ibi rero ni uburyo bwo kugira ngo iyo mirimo ya RDB ishobore guhuzwa neza n'imirimo y'izindi nzego ku rwego rw'igihugu, cyane cyane urwa guverinoma, kugira ngo bakorere hanze, hanyuma bajye bagira indi nzira banyura kugira ngo ibyo bakora bigere muri leta cyangwa muri guverinoma, cyangwa bive muri guverinoma binyure indi nzira bibagereho. Twashatse ko abayobora icyo kigo bagira uburyo buri direct bwatuma ibyifuzo bikorwa, imirongo ishyirwaho muri leta ijyanye n'akazi bashinzwe babigiramo uruhare muri guverinoma. Niyo mpamvu uyobora icyo kigo yagizwe umwe mu bagize guverinoma. Ikindi ni uko Valentine Rugwabiza, ngira ngo muramuzi, yabaye ambasaderi, arangije imirimo itandukanye, ajya gukorera umuryango mpuzamahanga w'ubucuruzi WTO. Ibintu ni bibiri rero aho ngaho, ni uko uwo muryango yawukoreyemo arawukorera, utera inkunga, akazi kawo kagenda neza, ku byo yari ashinzwe. Ubwo ni ukuvuga ngo uwo muryango yarawubatse, ariko uwo muryango nawo waramwubatse kugira ngo uko yawukoreraga niko wamwubakaga nawe. Aho rero arangirije imirimo ye, twifuzaga ko uko yakoreye uwo muryango n'uko wamwubatse dushobore kubikoresha mu nshingano zo kubaka iterambere n'imibereho myiza y'Abanyarwanda. Niyo mpamvu twashoboye kumushinga iyo mirimo twamushinze.
ibisigaye rero ndi umwese uko muri hano araba mu nteko ari muri guverinoma n'izindi nzego nk'uko dusanzwe dufatanya niko bizakomeza kugenda buri wese azana ubushobozi bwe imbaraga ze n'ubushake bwo gukorera igihugu tukabishyira hamwe tugashobora kugera ku majyambere twifuza y'abanyarwanda y'igihugu cyacu igisigaye rero ni ukumwifuriza imirimo myiza kandi natwe tugakora uko dushoboye kugira ngo duhore dukora imirimo myiza iduha ibyo twifuza umukuru ushinzwe porogaramu uyu munsi yahoze atubwira uko porogaramu iri busozwe n'ifoto n'ikigena uzongera ngo aranatubwira ko biri busozwe n'uko Valentine ari butwakire ariko ubwo mugire umunsi mwiza.